Ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi nk'ibisanzwe muri kumwe nanjye Natasha Kiza, nizere yuko uri kugira ibihe byiza aho uherereye hose, kandi niba turi kumwe gatanu kuri gatanu andika ijambo uti uraho kugira ngo menye yuko turi kumwe mu by'ukuri. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbagezeho iyi myifatire ituma umukunzi wawe yiruka ava mu mubano vuba na bwangu. Ushobora kuba uri aho ngaho ubona yuko umubano wawe utaramba habe na gatoya. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nkwereke iyi myifatire icyenda muri makeya ishobora gutuma urukundo rwawe ruzima vuba cyane. Mbere yuko dutangira rero video nk'ibisanzwe, ndabashaka kugira ngo mbanze nsuhuza abantu babiri b'ingenzi cyane basize comment kandi mbifuriza ibihe byiza. Umuntu wa mbere akaba yitwa Bella Mignone, akaba aherereye mu Bufaransa, nizera yuko ari kugira ibihe byiza cyane kandi yarakoze cyane kuba yarasize comment. Uwundi akaba ari mu Rwanda, akaba yitwa Ndindabagizi. Ndagusuhuje cyane rero nawe aho uherereye aho ngaho mu Rwanda, nizera yuko uri kugira ibihe byiza cyane. Ndabatindiye rero reka tujye muri iyi video. Ikintu cya mbere kiza ku isonga gituma umukunzi wawe aguhunga byihuse cyane nuko uhora umubeshya, ikindi ugahora umushinja ikintu muri makeya udafitiye gihamya cyangwa se udafitiye epreve ibyerekana yuko ibyo uri kuvuga ari ukuri. Ibi bintu rero muri makeya umukunzi wawe wicara yumva umunsi ku wundi, umunota ku wundi, aho umushinja umuprojekta aho ibintu umubwira yuko yabikoze ariko ntago ufite epreve kwereka yuko koko ibyo bintu yabikoze. So umukunzi wawe rero aragenda akababara, umukunzi wawe aragenda muri make agashavura agashira yumva, bigatuma afata umwanzuro wo kuba yava mu rukundo atanabiguteguje. Ukabona aragutunguye akubwira ati birarangiye, bitewe ni karakteri itari nziza cyane igaragara iyo urimo urashinja mugenzi wawe. Ibyiza ahangaha aho kugira ngo umushinje, ni byiza yuko umwegera ukamubaza, sibyo? Ukafungura ikiganiro ukaganira kuri icyo kintu kugira ngo winjire indani umenye ukuri nyako aho kugira ngo uhore umushinja buri munsi. So ikiganiro, communication is the key. Niba ushaka kugira ngo umubano wawe muri makeya urambe. Ikintu cya kabiri ahangaha nuko uzasanga umukunzi wawe aguhunga bitewe nuko ukunda kwinjira cyane mu buzima bw'abandi. Uri wa muntu wumva yuko udashobora gutuza utakuruye amakuru, utamenye aho abandi bageze cyangwa se ubuzima bwabo, mbese ubwawe usa nkaho wabutaye muri trash. Ntushaka no kumenya icyatuma witaho, icyatuma ukura umunsi ku wundi, ahubwo amaso yawe ahora atumbereye abandi bantu hirya no hino, wibaza uti ese bari abantu babayeho bate, ni wowe mbese nyirabayazana mu guteranya, ni wowe nyirabayazana mu gutuma abantu mbese bagongana imitwe. Icyo ukora gusa ni uko amaso yawe tujuru abari aho ngaho, ushaka ibintu byacitse, ushaka kugira ngo you know drama zihore ziri mu uwo mubano wanyu n'uwo mukunzi wawe akabigwamo, kuko urabona yuko muri bamwe nyine iyo bimeze uko nguko nawe bimugiriraho ingaruka. Ikindi ahangaha ni uko ukunda kunegurana, nabyo ni bimwe mu bintu nk'ibyo ngibyo narimvuze aho ngaho, ukunda gushyira abantu hasi cyane. Ibi rero nabyo usanga bimutesha umutwe, bigatuma muri makeya gufata umwanzuro atarakubajije niba hari icyo wakwisobanura kuri iyo ngeso yawe, wahitamo kwigendera bitewe n'uko bimunaniye. Yes, ikindi ahangaha usanga ukunda kwigereranya cyane, urashaka kugira ngo umere nk'umuturanyi uri next door yawe. Ibi nabyo usanga pressure ari nyinshi cyane ku mukunzi wawe, bigatuma muri makeya umwanzuro awufata vuba na bwangu, kuko ntawajya kubaho imyaka 30
aho wicara wumva yuko ibyo akuzanira byose utanyurwa n'umunsi n'umwe, ibyo akora byose ntunyurwa na gatoya, ntunyurwa no kumva yuko agufata neza haba mu buriri, wumva yuko wamugereranya na kana kuko yari ameze uko yagusomaga, ibyo yagukoreraga byose, muri make ya byose uragenda ukabimuterera mu maso. Ibi rero iyo abyumvishije, iyo abibonye, akabona yuko utamuha importance ibyo agukorera ko ari bizima, ko wabishima ahubwo ukabishyira hasi ukamugereranya n'abandi, ibi bituma muri makeya uwo mukunzi wawe yigendera vuba na bwangu. Yes, ikintu cya gatatu ahangaha ni uko uri wa muntu ukunda kwanduranya buri kanya buri kanya, uri wa muntu uhora muri makeya udashobora kwicara ngo umare n'amasaha abiri utabonye ikintu na gitoya cyatuma induru ihita ihagarara ako kanya, induru ihita iba muri uwo mubano wanyu. So niba ufite ingeso yo kuba wanduranya umunota ku wundi, isaha ku yindi, ni ikimenyetso rero simusiga kikuranga, kikwereka yuko gutandukana n'abantu byihuse cyane, aho wicara ukigunga uti kuki nta muntu ngumaho, nuko icyo kintu bashobora kuba bakikubonyeho. Yes, so ni byiza yuko wiga kumenya kubana n'abantu ukirinda ingeso yo kuba wakwanduranya. Ikintu cya kane ahangaha ni ba bantu bagira ingeso yo guhora bahamagara abakunzi babo umunota ku wundi, isafuriya iguye hasi, sheri nkore iki, uri mu biro urimo urandika report y'akazi, sheri hari ikintu kibaye gutya na gutya, nkore iki, ese umeze gute ku kazi, ese wariye, umunota ku wundi telefone ntayishyira hasi ku buryo yabaye traumatize yumva yuko niyo telefoni iyo ariyo yose yamuhamagara abazikorera uri guhamagara. So uku guhamagara si ukuvuga yuko muri makeya ari ikintu kiri healthy, kubera yuko uwo muntu uhamagara urimo uramutraumatiza, ntumuha umwanya wo kugira ngo yidevelope wenyine, yumve yuko nawe ari capable yo kuba yafata n'iminota cyangwa se umunsi umuhaye urubuga kugira ngo aruhuke. So kumuhamagara umureportinga aho ibibazo, umubaza ibintu by'amafuti umunota ku wundi, icyo ni ikintu nacyo nakubwira yuko gisenya urukundo vuba na bwangu. Simvuze yuko uzagenda ngo uterere iyo ngiyo ntuvugishe umukunzi wawe, ariko menya ni igihe ki ugomba guhamagara umukunzi wawe, nicyo ugiye kumubwira kiri très important. Ese urabona yuko yati ibyo arimo arakora byose kugira ngo koko yumve icyo kibazo ugiye kumubwira, bitari kuba wahamagara umunota ku wundi, sibyo? Reka gukumbure nawe yumve yuko yaguhamagara yakuvugisha, aho kugira ngo habe ari wowe uhora uri kuri telefone kompoza umunsi ku wundi. Yes, icyo ngicyo tukiveho byihuse cyane. Ikindi ahangaha ni uko kwirakaza hahato na hatoya, wari wabana n'umuntu hahandi muba muri gutera gasego mugaseka, hashira amasaha abiri wa muntu wamukebuka ngo umurebe, ugasanga n'umuntu utazi yuko ari wa wundi wari urimo uravugisha. Iki rero nacyo mubatuma abakunzi bagucikaho vuba na bwangu, niyo ngeso ushobora kuba ufite, hahandi akanya gatoya uri mwiza, akandi kanya gatoya ukaburahindutse ukatera urujijo uwo muntu akibaza ati se bigenze bite, nkoze iki, maybe hari umuntu uguhamagaye akubyiye ikintu afite shida ati mpereza amafaranga, aho kugira ngo uganire n'uwo muntu umubwire what is going on, uwo mukunzi wawe ukatangira uwo muntu akagustresa nawe ukabizana aho ngaho, cyangwa se wagize ibibazo ku kazi ubizanye mu rugo. Donc iyo utazi gufata neza umukunzi wawe uhora wirakaza umunota ku wundi, ni ikintu gikomeye cyane. Hari indi ngeso ahangaha bifatanye nayo, hahandi niba hari ikintu ushaka urayenda ukaba ukakubita silence ikomeye cyane umukunzi wawe akibaza ati nakoze iki Imana y'Isiraheli, mbese ukumva yuko hari ikintu ushaka ariko urabanza umwicishe silence, n'umwicisha silence nibwo araza gukoma noneho
ukabona kumuganiriza. Iki rero nacyo ni ikintu nakubwira yuko kitari cyiza cyane. Ikindi kintu ahangaha ni uko iyo uri wa muntu umena amabanga y'urugo umunsi ku wundi, uyu muntu agahora akubwira ati ibi bintu biri prive, ndashaka kugira ngo bigume hagati yanjye nawe, wowe ukavuga uti umva ntago ndakabati k'amasahani, ibintu byawe by'urugo mu buriri, mu nzu, ibyo akora, uko agenda, icyo akora, byose ukagenda ugashyira hanze. Iki nacyo ni ikintu gituma yirukanka vuba na bwangu amabanga y'umuryango we, buri kintu cyose akubwira, aho kugira ngo ubibike wumva yuko utanabirarana, ugatangira kubibwira abantu bandi. Kandi abo bantu uri kubyira muri makeya n'umwe uzakumva, ariko abandi bose baba bari kuguseka bakuvuga aho gutazi what is going on. Ikindi ahangaha iyo uri wa muntu ukunda gutegeka uri ingare, nta muntu n'umwe kugumaho habe na gatoya, bitewe n'uko iyi karakteri ntawe ikunda. Kuba uri mu mubano ni byiza yuko umenya yuko ugomba gukomunika na mugenzi wawe, ikintu mukakiganiraho, mugafata imyanzuro neza, ariko utazanyeho ibintu by'imbaraga by'uko wakushyira hejuru mugenzi wawe ukamushyira hasi, ukaba ingare cyangwa se ugategeka, ukumva yuko uri muri urakontrola umubano wanyu. Ikindi ahangaha ukwiye kwirinda ni uko niba uri wa muntu ukunda gusesagura amafaranga, ikintu cyose aguhaye ukumva yuko urasesaguye, iki nacyo ni ikintu kibi cyane gituma akuvaho, cyangwa se ugakunda kugundira nabyo. Ntawe uzakwihanganira niba uri umuntu ugundira, uri wa muntu uri selfish, uri wa muntu wumva yuko uri in control ya buri kintu cyose, uri wa muntu wumva yuko ni wowe ugena, ni wowe mbese uridinga muri buri kintu cyose. Iyo uri mu rukundo siri tu ku bantu bashakanye, iyo uri mu rukundo ugomba kumenya uti uyu muntu namushyize mu buzima bwanjye, muri makeya turi umuntu umwe. Uyu munsi ushaka kugenda ukikubita hariya ku giti, yangwa imodoka ikakushyira ahantu ukajya muri koma, simbi kwifurije, kandi Imana ibishyire kure cyane. Uwo muntu muri makeya ufata ukajugunya iyo ngiyo, ukereka yuko ari umwanda adashobora no kuba ya managing ibintu byawe, ni uzirukanka tumutwe ahamagara isi yose yumva yuko atese muramfashe iki kano kanya. So, ni byiza yuko making sure yuko niba ushatse ufite umugore, ufite umugabo, making sure yuko umuntu wawe muri makeya ibintu mubyumva kimwe, mubikora kimwe, kuko ntiwumenya aho bwije ugeze, sibyo? Iki ni ikintu usanga yuko hari abantu benshi cyane muri makeya bakunda kwihererana iki kintu, sinzi niba ari imico cyangwa iki, ariko muri makeya ni ibintu biri very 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 bitari byiza cyane, ugomba kwitondera. Ubyaye abana batatu, bane, batanu, uri kumwe n'uwo muntu ariko urahishahisha. Why? Why? Kuki utagenda ngo I don't know, ni ibintu biri crazy cyane. Ugomba gufungura amaso ukamenya uti ibi bintu ndi gukora, ese ndi gutekereza neza? Simvuze yuko ugiye guhereza uwo muntu ibintu byo kuba yasesagura, iyo ubona yuko asesagura nyine hari limit umuhereza, ariko utamuhishe cyangwa se utamweretse yuko ntago agomba kuba aho ngaho uri, sibyo? Ikintu cya nyuma ahangaha, niba uri wa muntu uca inyuma umukunzi wawe, menya yuko muri makeya ubuzima bwanyu buri hafi kurangira. Ugaca inyuma mugenzi wawe, niba wamukunze mwagiranye amasezerano n'umwe gusa, rukumbi ukwiye gukunda kandi ukagumana nawe. Ikintu cyo gucana inyuma rero, iyo yabonye yuko uri kumuca inyuma, haba mu bitekerezo, haba mu myumvire yawe, donke ushobora no gucitinga utagiye no kuba hari icyo ukora, sibyo? Ariko ukabona yuko murabana ariko mu mutima ntago muri kumwe ijana ku ijana. Iyo bibonye yuko nubwo bwose mubana ariko ibitekerezo
ibyo ukora byose bimwereka yuko utari aho ngaho gatanu kuri gatanu ni kimwe nabyo mu bintu bituma abantu banduruka rugikubita kuko niba hari ikintu gituma umukunzi wawe abana nawe kiza kwisonga kuruta ibindi byose n'urukundo hagati yanyu mwembi urwo rukundo rutuma mwinjira ahantu you know habuhariwe hahandi hatuma muforma ikiremwa muntu akabona yuko ntago uhari nubwo bwose muri kumwe nawe gatanu kuri gatanu iki ni ikintu kizatuma muri makeya yiyumva yuko atari uwawe so kwirinda guca inyuma mugenzi wawe ni bimwe bizatuma muri makeya usova urukundo rwanyu ndangiza iyi video ndakeka ko hari ibindi bintu byinshi cyane ushobora kuba warabonye maybe njyewe ntavuze muri iyi video mfasha ubinyandikira aho ngaho ibintu ubona yuko bikubangamira mu gihe uri kumwe n'umukunzi wawe wumva yuko udashobora kwihanganira na gatoya ubibonye ibi birafasha uwo ari we wese uraza kureba iyi video cyangwa urayisharinga ku bandi kugira ngo bamenye icyo birinda ejo cyangwa ejo bundi batazasenya ahubwo bazubake bakomeze kandi babane mu mahoro turi kumwe rero niba ukunze iyi video wibuke uhe thumbs up ikindi ukore share kugira ngo igere ku bantu benshi cyane bashaka kuba bari guhura n'ikibazo nk'iki ngiki kandi wibuke muri makeya ukore subscribe birashoboka ko ari bwo bwa mbere uje kuri iyi channel ukabonye ibiganiro bagejejeho kano kanya wibuke unarebe mu mavideo asanzwe nasize aho ngaho urebe ko hari iyindi yagufasha kuko ni kenshi mbaho inama zibubaka kugira ngo zibasenye wowe duhorana rero na gatanu kuri gatanu ndagushimiye kuba ufashe umwanya ukareba iyi video.